Uvuye ku bitaro cyangwa? Narivuye muri Shashika mu mashengesho. Muri Shashika? Mu mashengesho, nari mvuye mu bitaro muri Shashika. Okay, ubwo wari uvuye i Kigali nyine mu bitaro. Noneho barambwira ati: "Nta burwayi turi kukubonamo. Muje mugende muzareba uko mubigenza, nimba ari abo kuja no hanze muzaje." Rero ndo waje hanze, nta giceri n'igiceri cyari kimaze gushira, mbese ewe ndi wareba. Nuko maze turaza tuba mu rugo, tubaye mu rugo. Noneho mbaho ngagenda ngacumbagira ku mbago nk'ibisanzwe. Noneho ndongera ndaremba, ngananirwa kuzifata. Aho uracyari mu rugo? Ndacyari mu rugo. Noneho babanjubije barava ati: "Mumujane mu bitaro, nimba ari unapfa apfe, birebe azapfire mu bitaro." Banjana hari Igisenyi, banjanye Igisenyi, mbamo amezi hafi 4, ndyama nubamye, ndashobora kwibirindura, ndashobora kwiki, nda muti bambaga, kuko mbese kubera nda gisebe nari mfite, ni ukubyimbirwa gusa. Nuko maze mbaye amezi 4 ndyama nubamye, nari utunini bari kumva gusa. Nuko basa n'aba nuko nyine basa n'abanjanye banyoherereje i Nyanza ya Butare. Nyanza ya Butare tuvuyeyo, naho tugezeyo badusubizaho, nda nubwo twiriwe turagera mu bitaro. Ntabwo aho mwiriwe mugera mu bitaro? Reka, bahise badusubizaho mbese twagezeyo bandebye gusa, ngo mumusubizeho undi twamushobora, tuba turagarutse. Bakimara kukureba uburwayi bwawe? Bava tubone mu muja, mbese barambimye babona batanje, babanzubizayo. Banzubizayo ubwo munsi, nda n'amasaha 2 namazeyo. Batangaruye, mba ndagarutse, mba mu rugo nk'ibisanzwe nyine, mbaho nyine ngutegereje, mbese nimba ari ugupfa nyine nzapfa. Mbaho guco nyine gusa, ndegereza Imana ko ari icyo yakorana, n'ubu ngubu ndacyategereje. Ah, none se byibura ntabwo bajya bakubwira ati bitewe n'uko uburwayi bwawe bumeze wahuye n'iki kibazo, cyangwa wenda bikaba nk'ibitegano? Si iby'abantu ubu kumva bari kubimbwirana, ndo nabihamya kuko ndombizi. Kuba bari kukubwira ko ari ibitegano? Ni abantu Ngira ngo nyine uri kuzenguruka. Mbese abanyarusisiro baba bari kubimbya bati barakuroze, bagize guca na guca, ko njye nari nabyemeza kuko ndago mbizi. Ntabwo bizi. None se kugira ubwo burwayi bwawe buze wari uri mu biki? Ndaco nari ndi kugenda bisanzwe. Nuko maze aho ndyamye nanirwa kweguka. Bakujyanye mu masengesho? Eh. Bo bakubwira ngo iki? Barambwira ati ngo babijangiye mu mazi. Ngo babijyanye? Ngo mu mazi nyine, ngo bafashe ngo nimba ari ikabutura yanje, ngo babijaniye mu Kivu. Urumva ni ibiroga. Bikari wakabi. Yes, amahoro y'Imana abana namwe aho muherereye hose. Wowe uri mu Rwanda, uri hanze y'ibihugu, nawe umerewe neza, wowe urwaye uri mu bitaro, urwariye mu rugo, Imana irahari kandi irakuzirikana mu bihe byose. Imana ntabwo yigeze gutererana. Nawe umeze neza, menya yuko aho uri hose Imana ariyo yabishatse, Imana ariyo yaguhaye umugisha. Nawe mu byo ufite bikeya sangira n'undi, cyangwa se ugire umutima ufasha bagenzi bawe. Ubu ngubu turi mu karere ka Rubavu, hajya none mu murenge wa Busasamana. Bwana, twinjiye muri Busasamana. Ahangaha turi mu murenge wa Busasamana. Umudugudu wa Kibavu. Umudugudu wa Kibavu. Niho duherereye. Rero twaje kureba abantu barwaye, twasuye umwana ukiri mutoya ariko afite uburwayi bugiye butandukanye bwamuhejeje mu rugo igihe kingana n'imyaka 14 yose, yicaye aryama yubamye, mbese uko ateye nyine, uko aryama gutyo, ntabwo ajya ahaguruka ahari. Mumeze mute? Sawa. Umeze neza? Ese uburwayi bwawe, sobanurira Abanyarwanda ukuntu uburwayi bwawe bumeze. N'ukuntu wafashwe gute muri make? Byarizanye. Igeza hepfo nka gutya mikoro. Byarizanye. Byarizanye. Nabonye ngwaye guco gusa, banjana nyine mu mashengesho. Uburwayi bwawe ni ubuhe bwoko bw'ubwaye? Ni ubuhe nyine ku buryo urabusobanura abantu bakabyumva? Warwaye hehe? Buteye gute? Mbese ni umubiri rwose guturuka hano hepfo mu manyanginya rwarabyimbye, mbese rwarabyimbye ngo uratumbye. Ubwo ni ukuvuga ngo mbese muri make igitsina cyawe cyarabyimbye? Cyane. Byaje byose. Gute? Ni ukuguru kumwe kutabyimbye. Ukuguru n'igitsina cyawe kirabyimba. Ntabwo nose ntabwo kijya gikira, wenda ngo bagitere inshinge usange hari ibigabanyutseho? Wapi, ubwo biriyo uko ngenda kura, mbese nako niko bikuraga. Niko bigenda nyine. Wagiye kwivuza? Nagiye kwivuza, nageze i Gisenyi, marayo amezi 4. Banjana muri Shashika. Ngezeyo ngaje ndaje, baransubiza mu rugo, bakangarura, bakangarura. Garuka. Guco guco, nzubiye inshuro 5. Nabo baravati ubugwayi bwa ndabo, mbese yose bari kumbima bakabura ubugwayi, barambwiye ati Baragupimaga bakabura uburwayi? Barabuburaga igihe cyose. Nagiye kwa nushaka muganga kuvuga ntibigeze nta kibazo. babubona. Barambwiye ati ngo ninzubire mu rugo, nzubirayo. Nzubiye mu rugo ngaja mbese ngaja ndasa n'uworohewe nyine, ngashobora Ku bitaro? gufata imbago mu rugo. Oya nyine, aho bakoreje mu rugo wari uvuye ku bitaro cyangwa? Narivuye muri Shashika mu mashengesho. Muri Shashika? Mu mashengesho, nari mvuye mu bitaro muri Shashika. Okay, ubwo wari uvuye i Kigali nyine mu bitaro. Noneho barambwira ati nta bugwayi turi kukubonamo. Muje mugende muzareba uko mubigenza, nimba ari abo kuja no hanze muzaje. Rero ndo waje hanze, ndaha igiceri n'igice cyari kimaze gushira, mbese ewe ndi wareba. Nuko maze turaza tuba mu rugo, tubaye mu rugo noneho mbaho ngagenda ngacumbagira ku mbago nk'ibisanzwe, noneho ndongera ndaremba ngananirwa kuzifata. Aho uracyari mu rugo? Ndacyari mu rugo. Noneho babanjubije baravati mumujane mu bitaro, nimba ari unapfa apfe, azapfire mu bitaro. Banjana hari Igisenyi, banjanye Igisenyi, mbamo amezi hafi 4, ndyama nubamye, ndashobora kwibirindura, ndashobora kwiki, nda muti bambaga kuko mbese kubera ndagisebe nari mfite, ni ukubyimbirwa gusa. Nuko maze mbaye amezi 4 ndyama nubamye, nari utunini bari kumva gusa. Nuko basa n'aba nuko nyine basa n'abanjanye banyoherereje i Nyanza ya Butare. Nyanza ya Butare tuvuyeyo naho tugezeyo badusubizaho, nda nubwo twiriwe turagera mu bitaro. Ntabwo aho mwiriwe mugera mu bitaro? Reka, bahise badusubiza mbese twagezeyo bandebye gusa, ngo mumusubizeho undi twamushobora, tuba turagarutse. Bakimara kukureba uburwayi bwawe? Bava tubone mu muja, mbese barambimye babona batanje babanzubizayo. Banzubizayo ubwo munsi, nda n'amasaha 2 namazeyo. Batangaruye, mba ndagarutse, mba mu rugo ng'ibisanzwe nyine, mbaho nyine ngutegereje, mbese nimba ari ugupfa nyine nzapfe. Mbaho guco nyine gusa, ndegereza Imana ko ari icyo yakorana, n'ubu ngubu ndacyategereje. None byibura ntabwo bajya bakubwira ati bitewe n'uko uburwayi bwawe bumeze wahuye n'iki kibazo, cyangwa wenda bikaba nk'ibitegano? Si iby'abantu ubu kumva bari kubimbwirana, ndo nabihamya kuko ndombizi. Kuba bari kukubwira ko ari ibitegano? Ni abantu nyine bo tuba mbese abanyarusisiro nibo baba bari kubimbya bati barakuroze, bagize guca na guca, ko nje ndi nawe nabyemeza kuko ndago mbizi. Ntabwo bizi. None se kugira ubwo burwayi bwawe buze wari uri mu biki? Ndaco narindi kugenda bisanzwe. Nuko maze aho ndyamye nanirwa kweguka. Bakujyanye mu masengesho? Bo bakubwira ngo iki? Barambwira bati ngo babijangiye mu mazi. Ngo babijanye? Ngo mu mazi nyine, ngo bafashe ngo nimba ari ikabutura yanje, ngo babijaniye mu Kivu. Urumva ni ibirogano nyine. Urumva atari ibirogano. Yese murumva ni uburwayi bugiye butandukanye, ariko nyine wowe wagira impuhwe zo gufasha asigaye, ugafasha uyu muntu, ukumva ko yageze mu bitaro byinshi bigiye bitandukanye ariko byaranze. Byaranze pe. Ariko ubu habonetse ubushobozi buhagije bakujyana mu bitaro nyine bitewe n'ibibazo n'ibisubizo bya muganga ugakira. Uzi ko bambimye bakabura indwara. Yego. Kenza. Babuze indwara gutyo burundu? Barayibuze kenza, ari ngo kunjana hanze bakare aho njigaje ni hanze, ndahandi hose narahagiye. Ko numva ari ibibazo. Ni ibibazo. Ariko gutambuka watambuka? Enda ewe nabwo mba ndi kubabara, mbese ni ukubura uko mbikora. Ni ukwihatahata mbese. Ni ukwihatahata. Nabwo ndona nose ko ndarenga aha ku rembo. Iyo mbonye mvuye mu nzu ngagera ku kazuba nshimira Imana. Niyo yatumye mbagera, kuko nanjye iyo nirebye mbese ndibazaga muri make, mbese koko narebye aha nageze gute? Ndumirwaga. Okay. Urumva ni ugusenga, kubera yuko niba ujya kwa muganga bakabura uburwayi, bakabura iki, ni ukugusengera rwose. Ni ukunsengera pe. N'abadukurikirana nabo bakagutera inkunga, ukaba wabona n'ibyo kurya bitakugoye kugira ngo ubashe kubana n'uburwayi bwawe. Siko bimeze? Ni uko bimeze. Nk'umuntu wenda washatse kukwifashiriza cyangwa se akaba yabona n'aho bakuvura bitewe n'uburwayi bwawe yumvise, urumva yakubona nko ku yihe nimero? Kuri 078 99 84 595. Yes, murumva uwo mwamufashiriza kuri iyo nomero, cyangwa se n'ukeneye kumuganiriza, hari uwamubonera ibitaro yakwivurizamo, bitewe n'ibyo mwumvise, asigaye mukagira ute, mukamufasha cyangwa mukamuganiriza, mukanamusengera. Twese siko tuba dufite amafaranga, ariko hariho abafite amasengesho kandi akora agera ku Mana, bose bakaba bagusengera. Cyane. Yes, rero mwebwe mwari mudukurikiranye kuri Zaburi Rwibutso TV, amahoro y'Imana abane namwe, kandi turabakunda cyane. Mujye mugira nyabuneka umutima wo gufasha, burya ni byiza, ni byiza kabisa. Rero tuzagaruka tumenye ubuzima bwe nyuma y'ibi ngibi, tuzagaruka tumenye ubuzima bwe kugira ngo tumenye ibyo ari byo n'aho uburwayi bugiye bugera. Cawu cawu.